imyenda handi bayimukwemere yambaye ubusa urumva ibyo bintu rero nkumva yuko ari abanyerondo batatu umwana ngo aranabaye bamwe mu babyeyi batuye mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara bavuga ko baje kubabazwa n'umwana w'umukobwa ngo waraye ufashwe ku ngufu n'abanyerondo bagera muri batatu aba babyeyi bavuga ko iki gikorwa cyakozwe n'aba banyerondo kigayitse ngo dore ko baje mu gitondo bagasanga umwana bamwambuye ubusa ndetse banamukomerekeje mu myanya y'ibanga bikomeye ibyatumye ngo bamwambika imyenda aba babyeyi babigarukaho muri ubu buryo naho nageze hano mbura umwana yicaye hano mu byasi ari kurira mageze nsanga ifite mu maso ngize ngo ndamubaza se wabaye ariko hakaba hari abagore batatu ngo bahaciye saa munani z'ijoro umwana abanyerondo batatu bari kumukururana ngo bamuzana mubajije arambwira ngo n'abanyerondo bamufashe ku ngufu baramuviyora ndahaguma ndahagarara ndategereza abandi bantu baraza nibwo haje umudamu umwe haje abadamu batatu baraza bazana umwe azana imyenda abandi bakingaho ibitenge turamwambika cyangwa nyine bamuviyoye ari kuvirana amaraso kuko hari n'ibitambaye umwana ari mfite ndamuhanagura arakomeza aricara ageze mu kanya nsanga umwana bari kumwambika yambaye ubusa mbaye ubusa bamwambika agakanzu mfashe ngo ari abanyerondo batatu birashoboka kuko dusanze ariho aryamye ntabwo bikwiye nk'aho baducungiye umutekano niwe batwagiye nk'imyaka nka cumi n'inani cyari umwana yewe ndaje umwana dusanga nyine aryamye hariya koko bamukomerekeje bihagije ako nsanze bamaze kumwambika umugiraneza w'umumama afashe akenda k'agakanzu aramwambika urumva ibyo bintu rero nkumva yuko ari abanyerondo batatu umwana ngo aranabaze yari yambaye akantu k'agakanzu gusa nabwo ni umugiraneza ukamwambika bakomeza bifuza ko aba banyerondo baryozwa ibyo bakoze ngo dore ko bashinzwe gucunga umutekano ariko bo bakaba bawuhungabanyije birifuza ko abanyerondo bahanwa bamwangije bikomeye cyane abanyerondo rero ndumva bahanwa kuko bari guhohotera abana cyane rwose urumva ko bikomeye icyo twifuza ni uko mwabahana kuko barimo gukora ibintu bitari byiza ubuyobozi bwabo urumva baba babutesheje agaciro ku murongo wa telefone Kalisa Jean Suveri ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara avuga ko iki kibazo cy'umwana bakimenye bamwihutanye kwa muganga ndetse n'abangabo bakekwaho kuba bakoze ubugizi bwa nabi nabo bahise batabwa muri yombi ngo icya mbere nyine umwana yadushyikirije yatanze amakuru kandi yagejejwe ku nzego z'ubutabera ni nazo zikwiriye kurenganira umuntu abakekwaho rero bashakishijwe nabo twabashyikirije inzego z'ubutabera kugira ngo zibakurikirane bakore iperereza bamenye ukuri guhari aba babyeyi bakeka ko uyu mwana baraye bamuhohote mu masaha ya nijoro ahubwo bakamukurubana bakaza kumuta aha hakurya y'umuhanda ariko nanone bakavuga ko irondo ry'umwuga ryo muri aka gace ngo rititwara neza cyane cyane ngo mu masaha ya nijoro ngo bagenda bahohotera abaturage mu buryo butandukanye Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Kutagira aho bavuma bakajya kuvuma amazi mabi mu rugomero ruri hagati y'umurenge wa Kigabiro na Mwurire ni ikibazo gikomeje kubangamira abaturage batuye mu mudugudu wa Gahonogo akagari ka Nyagasenyi umurenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana ni nyuma yuko hashize umwaka icyuma bavumagaho cyangiritse nyamara babigeza ku buyobozi ntibugire icyo bukora ngo babone amazi meza azi twa dufite amazi umugezi witwaga Gahonogo umugezi wari mwiza amazi yameze neza atuyanwa tukanezerwa ubwo baba baje kuba hazanye ngo ikiyaga cya baraje ahita asiba uwo mugezi none bagiye kuduha amazi badukora ngo nayikondo iyo nayikondo nayo ivoma muri abaraje hasi amazi akazamuka anuka nayo ageze harapfa ubu turacyakomeje kuvoma yaba yaje bakoze amazi nayo mabi anuka abana indwara zarabamaze n'abantu bakuru kubera kunywa amazi mabi inzoka zitumereye nabi rero ntidusaba abasake ko twe twifitiye amasoko yacu karemano n'abasake atugezeho byaba ari byiza kurushaho ariko twe dukeneye amazi yacu isoko karemano kubera yuko anahari amasoko menshi ahari menshi isoko ya mbere yari ihari uyu mugezi wakoze w'abaraje waraje urayisiba turatakamba ngo dukore umugezi dufatanye na leta natwe tuwukore ariko ntibyagira icyo bitanga
twasabaga rero rwose batubonere amasoko arahari badushakishiriza ahantu kuryo twashaka amasoko bakaduha amazi ingaruka zo zirahari urabona amazi namwe mwayibone nk'ijisho ry'umunyamakuru mwabona hano barimo kuvoma mubonye ko ari ibiziba mu gikuru abyibone nabo bwabo si inkuru mbarirano urabyiboneye kandi ubwo twakoraga iyi nkuru mu mpera z'umwaka ushize ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonyi Muvunyira Jabu yari yavuze ko iki kibazo atarakizi ariko agiye kugikurikirana yizeza abaturage ko bagiye kubona aho bavoma mu gihe cya vuba ubundi kuvoma muri baraje ntago byemewe kandi barabahaye ivomera iruhande ngo bavome kuko kujya kuvoma muri baraje haba harimo risike y'uko umuntu yanagwamo agapfa niyo mpamvu mbere yo gukora baraje babakoreye ivomero kugira ngo bavome aho ngaho baramutse baradyishe ubwo nta makuru urakoze kuyaduha ahubwo ubu ngiye gukurikirana tumenye ngo icyapfuye n'iki turi basanije kuko nta n'ubwo narindizi rwose ni kugitirwa ni no kugira ngo turinde umutekano w'abantu batagira ubugome mu kumenya byinshi ku mpamvu uyu mugezi udakorwa vuba nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rwamagana yari yabisezeranyije abaturage twagerageje kumuvugisha ariko ntibyakunda mu gusubiza ubutumwa twohereje tubaza kuri iki kibazo avuga ko bohereje abashinzwe iby'amazi basanga hari ibikoresho bigomba gutumizwa ubu bikaba byaratumijwe igihe bagitegereje avuga ko bihageze uyu mugezi wahita usanwa vuba uretse ko abaturage bavoma amazi mabi muri uru rugomero bakabikora babibuzwa kandi nta handi bagaragarizwa bavoma muri uru rugomero hashize iminsi mike haguyemo umuntu ahasiga ubuzima igikomeje gutera impungenge aba baturage Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu mudugudu wa Gahonogo mu kagari ka Nyagasenyi ho mu murenge wa Kigali Ese wabuze ikinyiko zigenderaho zitanga gatanya cyangwa umva ko wabyuka akavuga ati ninjonraraye navuganye neza n'umugabo wanjye cyangwa se umugore wanjye reka mbyuke njye mu rukiko njye kwaka gatanya uyu munsi rero reka turebere hamwe icyo inyiko zivuga ndetse n'icyo zigenderaho zitanga iyo gatanya igatanya yahuruje benshi igatanya iri gutandukanya imiryango iri gutandukanya abashakanye iri kubuza abana kubana n'ababyeyi babo ugasanga umwana yakuza abana na nyina na se ariko mu minsi mike kumva ntago ababyeyi bibakibana ugasanga umwana akuze abana na nyina wenyine kandi afite ababyeyi bombi cyangwa se ugasanga akuze abana na papa we gusa kandi bakabaye babana ese niki kiri gutera izi gatanya aha rero twagerageje kuganira na bamwe mu bantu batifuje ko tubatangaza amajwi yabo ndetse n'amazina yabo ariko bimwe mu byo bavuze ndi hano kugira ngo mbibabwire abo twaganiriye batubwiye ko inandaro y'izi gatanya akenshi usanga hagati y'abashakanye bacana inyuma icya mbere bavuze ko ari ugucana inyuma hagati y'abashakanye ikindi cya kabiri bakomojeho ari benshi byari ugupfa umutungo umutungo se cyangwa imitungo hagati y'abashakanye ukajya gushaka ariko ufite target cyangwa se ufite gahunda ku uwo mwashakanye utekereza ko nimumara kubana kubera imitungo runaka afite muzahita mutandukana ikindi cya gatatu ni ukudaganira hagati y'abashakanye ugasanga ubana n'umuntu muheruka musezerana cyangwa se ku munsi wa mbere igihe mwasezeranaga ubwo ababyeyi baba basigaga mu rugo icyo gihe akaba ari bwo muheruka kuganira ugasanga buri wese yagiye muri business ze icyo nacyo abantu bagiye bavuga ko gitera gatanya mu bashakanye ikindi ni intonganya za buri gihe ikindi ni ukubura ibyo wifuje mbere yo gushaka hari ibyo gushakana n'umugabo utekereza ko afite imitungo izaguhaza cyangwa se amafaranga azaguhaza cyangwa se ugashakana n'umugore umwizeyemo ibintu runaka wagera mu rugo ugasanga bya bintu watekerezaga siko biri hari ikindi rero ari nacyo gikomeye cyane gushaka utiteguye hahandi abantu b'iki gihe usigaye ubona inshuti yawe ikoze ubukwe nawe uravuze uti okay nanjye ngomba gukora ubukwe ariko iki kintu burya tekereza ko ya nshuti yawe cyangwa se abashuti bawe bamaze igihe bari gukora ubukwe nyine nuko bo igihe cyabo cyari kigeze ibisabwa byose kugira ngo abantu babe babana barabyujuje wowe usuvuga ati okay nanjye ngomba gushyira ku nkeke uyu musore dukundana se cyangwa uyu mukobwa dukundana tube twashakana icyo gihe mumushakanye mutiteguye natangiye mabwira ese wari uzi icyo inkiko zigenderaho zitanga igatanya kuri uyu munsi tugiye kumvira hamwe icyo umuvugizi w'inkiko Mutabazi Harrison abivugaho atubwire icyo inkiko zigenderaho
batanga iyo gatanya tubona ari positive ntabwo tubibona ko ari positive icya mbere itegeko nshinga tugenderaho mu ngingo ya 18 ivuga ko umuryango niyo shingiro ry'imbaga y'abanyarwanda bivuze ko umuryango niwo musingi w'igihugu yusenyutse byanze bikunze n'ikihugu giba gikoze kigiba gihungabanye ariko ndagira ngo subize ikibazo mbajije cyiza agira ngo impamvu twe ubwo icyo tugenderaho na amategeko itegeko rigenga abantu n'umutungo mu nyungu yariyo 218 itanga impamvu zigomba gushingirwaho gatanya itangwa ndagira ngo zinyuremo vuba ni ntabwo ari nyinshi cyane iya mbere ni ubusambanyi ya kabiri ni uguta urugo nibura igihe cy'amezi 12 akurikirana iya gatatu ni igihano cy'icyaha gisebeje iya kane ni ukwanga gutanga ibitunga urugo iya gatanu ni uguhuza ku nkeke iya gatandatu ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina iya karindwi ni ukumara nibura imyaka ibiri abashakanye batabana ku bushake bwabo iya munane ni ukutabana mu gihe kirenze amezi 12 akurikirana ahwaye n'igihe habereye ishyingirwa nta mpamvu zifite ishingiro zihari izo nizo mpamvu umunane yuje mu rukiko ugomba kugaragaza ni ukuvuga ko abavuga ngo ndashaka gatanya bakabaza kukubaza se impamvu ushaka gushingiraho ni izihe ukaba wazigaragaza ariko wavuze impamvu cyangwa prosesisi ya gatanya kugira ngo nanagaragaze ko inkiko zidashyigikiye gatanya nazo zisaba ko inkiko umuryango w'ubumwe ukabana ni uko iyo uje gutanga ikirego ku munsi wa mbere ntabwo bacyakira nk'ibindi birego nk'uko bisanzwe bavuge ngo tuzi guhita iki inama ntigororubanza nurangize inama ntigororubanza uzaze tuburane ntabwo uri ko bigenda umucamanza arabanza akabakira mu muhezo akabanza kugerageza kubunga icyo ni ikintu cya mbere kibaho ni byiza rero ko twari kuzana icyo inyiko zigenderaho kugira ngo zibe zatanga gatanya kugira ngo nawe ejo n'ejo bundi igihe icyo ari cyo cyose waba ugiye kubitekereza uvuge ati njye bizagendekera gutya na gutya.